shimwa mubyeyi mwiza we wanyibarutse igihe cy'amage n'amaganya, ntunte ukandinda umwazi ukankuza mu gihe kitoroshye, ariko kandi ukampa n'uburere bukwiye umwana, maze nubwo nta nyiturano nabasha kubona, ariko ngusabiye guhorana umuneza. Navutse ku wa 7 Mata 1994. Abanyarwanda bamwe bakereye kumena amaraso y'abandi. Mu gukura kwanjye wantoje kuba umubibyi w'amahoro, ngaho ndi hajye harangwa n'ituze. Isabukuru yanjye ni uguha agaciro ikiremwamuntu. Abazize Jenoside yakorewe Abatutsi nabo mbaniyeho kubifuriza uruhuko ridashira, n'ababuze ababo mukomere, kandi dukeye kuza icyo kivi basize. Nigita Yesu wakayijuka kaseru kotsa rwa ruhagerwa bikorwa bya muhuto wa muhondo kwa nkoko zisata ishoka bagasamara ibishyika bishyika umutwaro ku mutima ishyikana ku mirengere yasomye ishyika nyamucamuka kanga kabare bagacira icyo muca mwiza yaciye. Nigita Yesu soste